Isango ni yayindi rageze rero katukubwire ko ubundi twebwe twakubwiye ngo ikiganiro ni sambiri ni sambiri ariko ari n'igihe iminota irenga ariko ibyo tugiye kuganiraho ngira ngo ejo twarebabwiye twarebateguje turaza kureba kugana ku mategeko y'umurimo tuza kurebera hamwe uburyo abakoresha bafatira abakozi babo imyanzuro ihutiweho ubwo rero nawe uraza kubisobanura ni umuntu wo muri rewe turi kumwe nawe reka tumwakire muri studio gitondo cyiza minsi myinshi ariko igihe kirekire rwose ngira ngo mwamubonye rero nta kindi kindi isango yageze kugira ngo tuze kugenda tugana ku mategeko nimba ufite umuntu akurenganyije nimba ufite ibyo utumva tuve kuri BTN kuko twe tuba mu bwiza tujya mu bundi BTN urya no kuvuga ngo dusimburana icyo umuntu akunda undi akunda ikintu tukaza dusimburana ari ikiganiro tugiye gukorana aha ngaha cy'isaha yose ni ku mategeko mwaduteguriye iki ya amategeko ni itegeko rigenga umukozi mukoresha itegeko ry'umurimo yego rigenga umurimo mu Rwanda turavuga ku bijyana na n'uburyo abakoresha bafata imyanzuro bayifatira abakozi yego imyanzuro imeze nk'aho ihutiweho bigatera igihombo abakoresha kubera ko imyanzuro ukore ufashe umukozi iyo bigenze mu nkiko umukozi yishyurwa indishyi itegeko rero dusobanura ni itegeko nimero 36 akarongo 2018 ryo kuwa 30/8/2018 rigenga umurimo mu Rwanda ni itegeko ryasimbuye ryahozeho ririmo ibintu bishyashya tumaze igihe tubisobanura cyane tukaba rero ubu ngubu ikigaragara mu mikorere y'iki gihe mu byerekeye abashoramari habamo ibibazo by'abakozi birukanwa ariko bakoresha bakamera nk'aho iyo abakozi babajyanye mu nkiko bishyuye indishyi batari babizi yego bikunze kugaragara gute bigaragarira mu buryo umukozi yinjira mu kazi muri iryo tegeko navugaga mu ngingo ya 11 umukozi uyu mu kazi amasezerano bavuga ko amasezerano ashobora kuba yanditse cyangwa se akaba atanditse yego ariko byose ijambo amasezerano numva ko riri we amasezerano yanditse cyangwa atanditse ashobora kuba igihe kizwi cyangwa se kitazwi amasezerano yari atanditse ntagomba kumara iminsi irengeje 95 y'amasezerano yanditse bagasoza bavuga ko gihamya yuko umukozi yakoreye kampani ni iyo ari yose gihamya ari yose yemewe biravuga iki biravuga ngo niba umukozi utamaye amasezerano yanditse abenshi bakunze kubikora kugira ngo naramuhagarika ngo atazagira icyo amukoraho yego iyo ufashe ingingo rero ya 11 y'itegeko navugaga igika cya nyuma kivuga ngo gihamya ari yose umukozi yakoreye kampani iremewe ishyira umukoresha muri pozisiyo yuko uburyo wakurikana umukozi wose niyo yamubwira ngo ejo ntuzagaruke ariko akaba waramuhembaga swati mu kuri konte cyangwa se ukabikwepa ukayamuha muri SMS cyangwa se ukabikwepa ukayamuha mu ntoki ariko yafite aho asinya yaje wenda akaba afite kopi y'uko yagiye gusinyira cyangwa se akaba afite ahantu gitifu w'akagari akunze kumubona z'aho ngaho bizwi cyangwa se intumwa z'abakozi zikabivuga ko yakoragaho ikintu cyose cyerekana ko umukozi yakoreraga icyo ari cyo cyose kiremewe yego iyo kantu kagiyemo kugira ngo umuntu wese witwaza ko ataha umuntu amasezerano atazakwepa ko atamukoreshaga kubera ko ibyo akwepa by'amasezerano n'izindi bintu byose biremewe ko bimenyetso ikindi iyo umukozi mumaranye amezi arenze 3 urabyumva umuhaye amasezerano iki gihe umuhagaritse ukavuga ngo igihe twabwiye kirarangiye mu kigo kashobora gutsinda kuko icyo mwavuganye ntabwo kizwi iyo umuha amasezerano wari kugishyira amasezerano wero yifata nk'aho umukozi yifata nk'aho afite amasezerano n'igihe cya burundu wamwirukana kose udashingiye ku buryo birukana umukozi ugasanga arimo kuriga idishyi yego so niyo mpamvu rero mbere y'uko wenda ngera
kubibazo abakoresha bakunda kugira ngira ngo nongeye nibutse ko kudaho umukozi amasezerano yanditse ntibikuraho uburenganzira bw'umukozi bwose kuva ari mu kazi no kuva akavuyemo uburyo agomba kuvamo nanjye bitumye nza kukubaza umukozi ninde umukozi uwo twita umukozi umukozi ni umuntu wese ukorera umuntu akamwishyura ukorera umuntu akamwishyura ni ukuvuga ngo n'umukozi wo mu rugo ashobora kujya kurega ibyo bintu umukozi wo mu rugo ibyo nawe ashobora kuba kuza mu urwo rwego rw'abakozi iya umukozi wo mu rugo yakwiye nuko batarega nyine ariko burya iyo umwambuye mbese nakurega cyangwa iyo nuko wenda bo batabijyamo cyane ariko twebwe kuko tuvugira akenshi tuba turi mu kibazo cy'umucukuzi sendikare arirebera abakozi bacukura muri mine na za kariyeri nibo tureberera ariko itegeko ntabwo ari bo rireba gusereba abantu bose niba n'abandi bantu bose batari abakozi ba leta twanze iki nta kibazo icyo navugaga umukoresha yahubutse akirukana umukozi nabyo ndabigeraho mu kanya wenda akamwirukana adagendeye ku bintu twabuze ubushize wenda bisubiremo gato cyane amasezerano y'umukozi aseswe iyo tuvuze amasezerano ntimurabyumva yaba yanditse yaba yanditse ariko ubwo ni amasezerano y'umukozi aseswa gusesa amasezerano yego aseswa mu buryo hari uburyo bwemewe n'amategeko aseswamo ni ubuhe iyo habayeho ikibazo cy'ubukungu ibyo biri mu ngingo ya 21 ikibazo cy'ubukungu iyo cyabaye ukagabanya abakozi icyo gihe uramugabanya ukamuha icyo bita imperekeza iyo umukozi yarwaye akageza ku mezi atandatu harimo atatu wagiye umuhemba yerekanye ipapuro bya muganga abaganga batatu bamusinyiye ukamuhemba ibyo nabyo birashoboka itatu yashoboka amusezera akigendera cyangwa se hajemo ikintu bita sitaragicara ikintu kijyana no kuvugurura ikigo cyangwa se ikoranabuhanga ibyo izo mpamvu eshatu iyo zabaye ukagabanya abakozi umukozi uramusezerera akagenda yego iyo umusezereye arengeje umwaka iwawe iyo atarageza ku mwaka umuha kimwe cya kabiri umuha iminsi 15 kimwe cya kabiri cy'umushahara we akigendera iyo arengeje umwaka atararenze itanu umuha amezi abiri y'umushahara we byita imperekeza bivugwa mu ngingo 31 y'iryo tegeko iyo arengeje imyaka itanu ugenda wongeraho ukwezi kumwe ngo yageza hagati y'imyaka itanu n'icumi nyine amezi atatu etc imbumbe n'amezi bita niyo bita imperekeza ubu ni uburyo butatu ushobora gusezera umukozi kandi ku neza yego uburyo bundi wamusezerera ntugire ikintu umuha bwemewe n'amategeko ni ibivugwa mu ngingo 42 iyo umukozi yakosheje ukamwihanangiriza mu magambo iki ni igihano cya mbere igihano cya kabiri ukamwihanangiriza mu nyandiko yego icya gatatu ukamwihanangiriza ukamuha iminsi 8 y'akazi adakora atanahembwa icya kane ukamusezera ukamwirukana icyo gihe agenda nta kintu umuhaye akamwerekeza umuha ubwo ni uburyo bwa mbere wirukana umukozi neza ntumwemerekeza ubwa kabiri cyangwa se usesa amasezerano ye ntumwemerekeza uburyo bwa kabiri ni igihe habaye ikosa rikomeye ikosa rikomeye ni ikosa riri mu iteka rya minisitiri amateka yasohotse ku itariki ya 17 z'ukwa kabiri kugira ngo twenda kujya muri ya covid ya mbere harimo iteka ryerekana amakosa akomeye fote rudi muri ayo makosa akomeye iyo ukoze muri imwe bakwirukana hatararenza amasaha 48 uhereye igihe yamenyekaniye gukoresha bimenyeye ayo makosa arazwi ni harimo ubujura harimo gusindira mu kazi kuza kunyweramo uburiganya gukora ikintu cyatuma abakozi bajya mu kaga nko gusiguda tunganya ijana ku buryo umuntu yanyerera ni ibintu 15 biri muri iryo teka hari igihe rero iryo teka rikavuga ngo ikigo gishobora kubona ko ibyo bintu bidahagije cyo kikabona ko hari ibindi bintu byitwa ikosa rikomeye iwabo bakeneye ko urikoze bamwirukana wenda nko guta nk'izi kamera mbona imbere yanjye usanga hano ari ikosa rikomeye ryakwirukana ariko muri aya mategeko asanga ubuze aho bisitiwe wandikira minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze mumusaba ko ibi n'ibi dukeneye ko nabyo byaba mu makosa akomeye iwacu akabasubiza bemerera ngo turabemerera ko ibi bikorwa uramutse ugikoze cyaba ikosa rikomeye mu kigo cy'iwanyu icyo gihe nibwo wirukana umuntu ako kanya warabisabye
hakunze kubikerera kugira ngo yenda ibazo byawe ugiye kumbaza hakunze kubaho ko umukoresha abyuka mu gitondo akabona wenda ikosa wakoze agita kwirukana urumva wakoze ikosa ahisa kwirukana kimwe cyo si rimwe mu makosa akomeye yandi 10 nangahe icya kabiri ntiyaciye no muri zanzira zo kuza muri yangingo mane na kabiri nakubwiraga byo kubanza guhana ahisa kwirukana ati ibi bintu wacu ntibibabonaga ntiyanabisabye muri ministeri ngo yamwemere ko iryo kosa ari ikosa rikomeye yego ibyo rero umukoresha abikoze kwirukana muri ubwo buryo adaciye muri izo nzira navugaga abanyuranyije n'amategeko n'amategeko icyo gihe ntabwo umukozi ahabwa imerekeza noneho umukozi yaka indishyi zivugwa mu ngingo ya 3 indishyi bazitanga gute tutitaye ku gihe yari amaze ukamwirukana niyo amaze ataragera ku mwaka iyo atarageza ku myaka 10 umuha indishyi z'amezi 6 iyo niyo maximum ni hagati ya 3 n'amezi 6 ahwanye n'umushahara yakoreraga iyi mishahara yawe yakoreraga nta kintu umuha yego impamvu bavuga hagati ya 3 na 6 ni uko umukozi agiye kurega umucamanza ashobora kuvuga atari ku mushishozi bwanjye nanjye ndabona wenda nari kukwirukana icyo yakoze ni ikosa nari kugikora ariko ikibazo yaciye mu nzira zitari zo yego bityo reka nguhe tumuca amezi 3 ntashobora kujya munsi ya 3 ntashobora no kwezamo ariko ntashobora no kubyanga kuko icyo ushingiraho ujya kurirwa umukoresha ni uko yakurukanye adaciye muri za nzira nguko ukuntu rero wenda mu nshamake icyo nshaka kuvuga abakoresha bahagarika abakozi adaciye mu nzira wenda reka kimwe navugaga cy'ubukungu ushobora kuvuga uti munsi ngiye guhita ngabanya abakozi utabanje kubashyira mu byo bita shomaje tekinike ukabagabanya igiye kugabanya abakozi ako kanya with immediate effect ako kanya karangaho umukozi ubanza gukora nka tablo iriho ibintu bintu ugomba gukurikiza uburambe afite mu kazi amashuri yize uburyo yitwara neza mu kazi hanyuma n'abantu atunze bemeye n'amategeko ibyo ukabikorana n'intumwa z'abakozi aho ngaho mukabikorana intumwa z'abakozi mukabikorana noneho bakajya ku mugaragaro mukanabaha umugenzi w'umurimo mukamuha kopi icyo kintu nakoze kugira ngo abihe umugisha abone ko mutashyizeho amarangamutima rero iyo usuvuze ngo ndagabanya abakozi ugahita ugabanya gusa uyu munsi ukavuga ngo ndagabanya batataha abandi batataha uko wabitekereje babandi wagabanyije bajya gukurega kuko hari abandi basigaye washingiye kuki ugabanya njyewe usigamo uriye so urumva icyo ni icyo bita icyo nacyo umukozi arakikuregera yego hari n'igihe umukoresha abona atagushaka wenda tuvuge ko uri umukozi mubi ariko umuhanga ukwirinda kugwa mu byaha ariko ukaba afite umuco mubi wo guteranya cyane cyane wo guhimba kumenya no kuba uburiganya ariko ufite ukuntu ukora neza akaba ati muhungu kugira umwikize reka mushyire muri shomaje tumusezere agenda ingingo ya 22 y'itegeko irivuga ngo gusubizwa mu kazi ubu ufite uburenganzira bwo gusubira mu kazi warakavuyemo kubera impamvu zashamaje cyangwa zazindikana ngo ibyo cyangwa za restructuring iyo hatarashyira amezi 6 umukoresha agatanga kandi kazi ushoboye uwemerewe guhita winjiramo udakoze ikizamini biravuga iki biravuga ngo umukoresha yashaka kwikiza we aravuga ngo reka nshyire muri shomaje gusimbura ntagende ariko afite ejo ahita ashyira mu undi muntu yibaza ko ingingo ikurikiyeho iri inayo iri izamugonga kubera ko ingingo ikurikiraho wa wundi ngo nari guhita asubira mu kazi uko umwanya yashyizemo umuntu nari mushobe cyangwa se nawukoragaho ntago amezi atarashira kuko wanyirukaniye wamagaze kubera ikibazo cy'ubukungu ukinyirukana ushyizemo undi muntu mu mwanya nshoboye gukora icyo gihe umukoresha ashatse arakwataka akajya kubikurengera kandi muri icyo gihe ubukungu ntibwiyongereye kuko ni mu mezi make ntibwiyongereye ubumviye ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri ishobora gutuma umukoresha none aregwa agatsindwa ni igihe mu ngingo ya 20 y'itegeko ivuga ko urabona kimwe navugaga ngo amakosa akomeye yego uhereye igihe wabimenyeye noneho icyerekana ko ibintu wakoze mu cyumweru gishize cyangwa mu kwezi gushize kimwe muri ayo makosa navuze ari bwo ukibimenya ni igiki ugomba kwerekana ko ari bwo ukibimenya kandi nturenze amasaha 48 ngiye nshobora kuvuga inti uyu muntu yibimenye kera arabirwara none ahise anyirukana ryari ikosa rikomeye
byakozwe mu kwezi gushize sizi impamvu nyirukanye ubu ngubu bashize kundi kwezi kugira ngo umukoresha bize kugufasha wa mukozi atakurega ko wamugenzeho cyangwa se wamutoteje cyo wamwirukanye mu by'umunyeje amategeko kuko wagumye kubutarengeje amasaha 18 umukoresha ikintu tumugiraho inama gukora fata wa mukozi ingingo ya 20 ivuga ngo gusubika amasezerano y'akazi mu gihe harimo gukora iperereza ku mukozi so umukoresha yamenye ko hari ikintu umukozi yakoze katubiye mu rugero wabeshye ko waje mu kazi we uri gushinzwe sekirite urara ntiwaza mu kazi biza kumenyekana ko ujye usiba ukanyura gusa ugahita ugenda kigendera kandi ku ibintu ushinzwe gucunga by'abantu urumva ushinzwe gucunga umutekano w'ikigo n'abantu babubamo iyo udahari ushobora gushyira ubuzima bw'abandi mu kaga ushobora kwitwaza ako kantu kitwa ngo muri ya ngingo nababwiraga bya 25 ngo gukora ikintu cyatuma ubuzima bw'abandi bujya mu kaga kuko utari uhari cyangwa se ugata bagenzi bawe murana na kizamu bashobora kuba ibibazo by'uko bashobora kujya gute bashobora ku umuntu ashobora kuza akabagirira nabi noneho ubwo ngiye nk'umukoresha nkakurega ko wakoze igituma ubuzima bw'abandi bwajya mu kaga nubwo ntacyo babaye nubwo ntacyo babaye nuko iyo ngingo ivuga ariko mbikurize hashize amezi menshi hashize amezi cyangwa kumwe iminsi 18 yararenze kugira ngo urongi mukoresha ntabigwa mu nzira bigenza gutenda kugira ngo soze nzafata ya ngingo ya 20 mbanze ngushyire nkwandikiye mbwira ngo gusubika amasezerano kubera iperereza arimo kugukorwaho hanyuma mfata abantu babibonye babishinja dushyiraho aka kanama keza ka komisiyo babikorere inyandiko ku uyu munsi n'uyu uwo munsi bakoze inyandiko nibwo mbimenye yewe nibwo mbimenye ntangira kubara guhera umunsi nabisingiyeho nguko rero icyo gihe nkaguhamagara dore urashinzwe ko hataye akazi k'igihe n'iki ubuzima bw'abandi bwari kujya mu kaga bityo ndakwirukanye ngibyo ngubwo uburyo bwiza umukozi ahagararamo ntazagujyana mu rukiko ariko wumva benshi icyo bakora barabihubukira bakakwirukana icyo nashaka kubabwira bakajya kurega ugasanga ikigo kirimo kirabihomberamo ahangaha rero hari umuntu wakoze ikibazo aravuga ati siko mu bose ashobora kuyenzaho izo bintu byose wavuze ngo by'uko yaba yibye ari igisambo akabihimba ubwirwa n'iki kumukoresha bihimbye iki yaravuze ngo hari ingingo mwavuze yuko umuntu ashobora kwirukanwa kubera ubujura ariko abakoresha ngo bashobora guhimba ko umuntu ari umujura atari umujura bimenyekana bite bino byaha ukwanze ubujura ni icyaha ubwabyo muri penali ni icyaha nubwo babishyize mu itegeko ry'umurimo afite ibyaha amakosa 15 menshi hafi ya yose ari muri code penali ari mu itegeko ari mu mategeko mpanabyaha ntabwo rero umukoresha yemerewe kunshinja ubujura atari umucamanza cyangwa atamfatiye mu cyuho ntibishoboka niba wamfatiye mu cyuho ufite ibimenyetso wenda byo kuko nanjye nibyuka namfata ntacyo mba babikora raporo bakanabifotora bakanamfotora byo nta kibazo ariko kuvuga ngo abantu bavuze ngo waribye umuntu wemeza ubujura ubukonfirima ni umucamanza niyo mpamvu mwumvikana n'umukozi mutera wa mugabo we waribye ibi bintu urabyemera ko ari wibye gikurikwa ku neza wigendere ntitwozongere gukora reba imyandikire ko wanyibye burya uzi ko wabikoze nawe urigendera reka twumve uyu muntu yavuyeho akomeza nta kibazo ariko iyo uzi ko utabikoze urasimbararaho butukuye mujyane muri ribu niba niba muvuga ko nibye hano hari uwanditse ngo wahingiraga undi ukora ikiraka cyabonetse atari uguhembwa kuko atari adahembwa ku kwezi nawe yarega yatujyanye mu bindi bintu bindi ngo wahingiraga undi umuhinzi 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 yahingiraga umuntu abo ni abantu babiri uko ikiraka kibonetse cya kibazo wambajije ngo umukozi ni iki mu mategeko y'umurimo ni umuntu ukorera umukoresha umukoresha ni iki ni umuntu wese ufite iki icyangombwa ahabwa na leta kimugira umukoresha urumva rero igisubizo urakibonye ngo wahingiraga undi uko ikiraka cyabonetse ni ukuvuga ngo uko ikiraka kibonetse ari abantu babona ibiraka byo mu cyaro ukagira umuntu uguhingira iyo umwambuye nawe yakwambuye nawe ujya kurega ufite uburenganzira bwo kujya kurega bitiye na halo mwaramutse yego ni patrimoine manager mu yego Jean Marie Vianney nababazaga
hari kode y'ikiganiro Mike Karangwa yakora mu matamo ya z'ijoro. Ibijyanye n'ikiganiro turi hose? Ya, oya. Ya, I am sure. None se ko uri gutambikira kandi twe turi mu kiganiro cy'ubucukuzi. Waza kwandika mesaje bakagusubiza ariko abagiye gutambikira abagiye kudiva ikiganiro. Ingwe yaragira ati mutubarize ese ni ryari umuntu afite uburenganzira bwo kwirukana umukoresha nako kwirukana umukozi we? Ni ryari ngo afite uburenganzira babivuze ariko? Ngira ngo babivuze ngo ni ryari umuntu afite uburenganzira bwo guterukana umukozi ngo amubonye gucya guzagata mwirukana? Ndena wiraga ntabwo ufite uburenganzira bwirukana umukozi gutya akakanya, ntabwo uburenganzira ufite, ntabwo ufite uburenganzira umukoresha afite. Nayo imaze kuvuga ni impamvu eshatu, yego, ni uburyo butatu. Uburyo bwa mbere ni ububumbiyemo ibintu bitatu. Ni igihe habaye ubukungu bukeya bwagabanyitse ukagabanya abakozi, yego, uciye muri za nzira navuze nanone ko ureba imyaka umukozi amaze ukora taburo, afite abakozi ushaka bose ukareba imyaka bamaze uburambe amashuri bize n'abantu batunze bimena n'amategeko, ukabagabanya bakagenda, yego, ukabaha ibyo bita imerekezo. Uburyo bwa kabiri ni igihe urwaye amezi atandatu akazashira, icyo gihe baragusezerera ukigendera. Uburyo bwa gatatu ni igihe uhazimo ikoranabuhanga mu kazi ku buryo bituma nyine abakozi benshi bahagarara. Katwumva uyu muntu bitiyena lo alo, yego, ngira mbabaze umuntu akwirukanye mu buryo butanyuranyije n'amategeko, mukagenda kujya mu nkiko. Mukagira gute kwenda kujya mu nkiko? Agwaye amezi abiri cyangwa uko akwezi yakugombaga cyangwa birengaho? Reka bagusubize. Ngwiyo subira mu kibazo, subira mu kibazo. Iyo bakwirukanye mu buryo butanyuranyije n'amategeko, iyo mugeze mu nkiko, baguhaye amezi abiri wari wemewe cyangwa akwezi kumwe yamerekeza wari wemerewe cyangwa birengaho? Uri kuvuga ko ari cyo barenza kuko yakujyanye mu nkiko? Ndi kubaza nimba kijyaho cyangwa guhaye ayandi. Reka twumve n'undi tuze kwisubiza icyarimwe. Bitina na halo. Halo. Basubiza uyu nguyu, ndi kubona abandi bari kurwana ku murongo wa telefone. Iyo umukoresha bo kimwe cyo ndagira amaze mukosore, ntabwo ugiye kuregera amezi abiri. Iyo ugiye kurega umukoresha, yego, ko yakwirukanye mu buryo bunyuranyije n'amategeko, uregera icyo bita indishyi. Indishyi amafaranga make ni amezi atatu, amenshi ni amezi atandatu. Iyo urega ariko uhagurukira muri atandatu kuko ariyo ufite uburenganzira bwawe, ndaregera amezi atandatu. Noneho ugashyiraho n'amafaranga y'umwavoka, ugashyiraho n'ibindi bitewe n'umwavoka wawe. Hari n'ibintu ushyiraho nyine nini no kugusiragiza n'ibyo wahombye byose urabi motive ugashyiraho, umucamanza akazareba ukaba ari gufata icyemezo. Ariko amafaranga y'umwavoka batanze baragusubiza, iyo ni itegeko, ni amafaranga uregera bakayaguha, umucamanza akabiguhesha. Ariko ushobora no kuvuga ati n'ibindi wagiye umutiva impamvu zabyo, yansinyiye ideni muri banki akimara kurisinyira azi neza ko azanyirukana ejo, ni urugero, ukabyerekana ukuntu ugiye kujya mu gihugu, yego, abana bigaga, hari ibintu ugenda ushyiramo nyine iyo uzi kubidoda neza, umwavoka wazi kudoda ibyo bintu neza. Twumva uyu nguyu nawe bitiye nalo. Mwaramukanye amahoro, yego, yego. Nshaka mutubarize. Yego, mwibarize ari kukumva. Wangu umukoresha aramutse akwirukanye, wari yari akurimo n'umwenda kuri mideni, yego, hanyuma ugafata desize yuko ujya kumurega mu nkiko, yemezwa ko aguha yandishi akanakwishyura amezi yari akurimo, mudusobanure, ntabwo ndi kusobanukirwa neza. Nabyumvise. So iyo umukoresha nabyumvishije, urakoze. Ibyo akambo ka nanda bisobanure neza, nzi ko wenda iyo ugiye kurega umukoresha umurega ibintu byose akurimo, yego, to ubanza kurega kuregera uregera zandishi do ukora urutonde rw'ibyo uregera. Izo indishyi zo kwirukanwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko, amezi ataguhembye wenda agize kuri atatu kayashyiramo,
konji zawe nibara umaze imyaka udafite amakonji ukabara imyaka ibiri yego ubwo ni mishari ibiri yongeraho mbamvuze imyaka ibiri ushobora kumara imyaka 5 utaje muri konji ariko kutigeza uzaka kandi ndambira abantu gatoyi umwitegeko y'umuhimo ikintu cyose utasabye utarekaramye kikamara imyaka ibiri utarakivuga gitagaciro nubwo ngo mpamvuze konjero z'imyaka ibiri gusa nuko ariyo iri mu itegeko ntago ubuzima bwari bwagera yego ariko ubundi igira ngo konje zawe zose bagiye bakwima uzazishyuza igihe cyose uzagendera ucunga hagiye gushira imyaka ibiri ukishyuza konje yawe bakagusinyira uyaka ukabika rwa rupapuro basinyeho ari reception ukongera ukazirinza buri mwaka ugenda bakakonje ntibaziguye ukabibika ukabibika kera karabaye kubira wanditse gusubisaba ariko itegeko rivuga kubera ko wanditse gusa ubisaba icyo gihe uhita ini bagusezeye gutyo byose urabyishyuza n'ayo makonje kayishyiramo n'amafaranga ataguhembye na za bonus yakwendeye tari byose biri mu masezerano byose urabyirundura ukabishyiramo bakabiguha ndumva ibintu rero hatari bitina no hello yego za muri ijwi ryawe karamutse za muri ijwi ryawe ntabwo turi kukumva Hello? Yego. Yego. Gabanya televiziyo yawe. Yego. None. Urinde ariko se mbere yo kuvuga ngo none urinde uherereye. Herereye mu karere ka Nyabihu. Urinde nyine izina rya urinde. Tuyizere Joseph. Yego. Jewe. Mhm. Nakore byemezo mirimo nyine kuri Pasi Dosante. Ngombwa ko atangiramo ibirarane ariko nari narafite kontra nyine ibyo birarane avuga ko ashaka kugabanya abakozi yego agabanya abakozi ashingiye ku marangamutima ye nyine ubwo avuga ko n'imishahara yacu ayigabanyije cyakora turavuga tuti ibirarane turimo duhembere ku mushahara ugabanyije twese twakomeye gukorana nawe kandi umushahara ugabanyije noneho ubwo ibirarane adusaba kwandika impapuro ko dusezeye akazi ku bushake akazi turazandika ndasa ku ntego ndasa ku ntego kuko abantu benshi bashaka kubaza arasa ku ntego none ubu yanze kuduhemba na bya birarane yanze kubiduhemba reka bagusobanurire reka bagusobanurire hari icyo muramusobanuye umuntu do kimwe cyo harimo ibintu byinshi avuze hari ukuba umukoresha atarabahembye amafaranga yabo hari ukubirukana kwishyira amarangamutima hari kugabanya abakozi kwishyira amarangamutima atagenda kwigendera navuze iki gihe umukozi wagabanyijwe wese ariko aza kubashuka aza kubakorera akantu kugira ngo ngwino usezere werekane ko yisezere ku kazi ubundi umukozi turamubwira ngo niba wumva bitakurimo mutabyumvikanyeho bisezera kimwe kibanza gukora ni igiki baranza mwumvikana amafaranga ko ngiye urampangahe kugira ngo ngende udo nari kuzakurega amezi atandatu kunyirukanye reka twumvikane atatu unyihere nigendere nayo ndagusinyira ko nigendere yego ariko ubanze yane mu mahoro ubanze nanyishye ibintu byanjye byose n'ibirarane byanjye yego so kirazero rero kwandika ibaruwa uzi ko umuntu akuri imikirarane ngo nisezereye uko imaze kuyandika nawe arabana sibyo so ni byiza ko abanza mukumvikana ngo birane byanjye banze bime icya kabiri ngende nge umpe na unamerekeze kwa imperekeze ariko ikintu kitwagabanya umushahara w'abakozi ntabwo gipfa kubaho umushahara w'umukozi ugabanywa impande zombi zibyemeranyijeho katwumvuye ngo uyu nawe bitiyena no naramutse naramukanye amahoro ni amahoro yego igitekerezo cyawe uri imbere ntabwo ndi bwivuga izina nta kibazo runaka numvise mvuga ku kiganiro kijyanye n'abakozi yego umuntu aramutse akorera nk'umurenge cyangwa akarere bakakubwira ko ari ikiraka ariko mufitanye burya amasezerano ashobora kuba mu buryo bw'amagambo cyangwa mu buryo bwanditse mbabisobanuye ni ryari nimba ukora mutaragiranye amasezerano mu buryo bw'amagambo ariko ukaba ukoze nk'umwaka ntabwo nta tegeko rirengera umuntu ku buryo noneho byaba mu masezerano yanditse
kabagusubize eh ko murakoze bo yashizemo murenge cyangwa karere ubumva n'ubwo rwa leta yego ibitumwa turasobanura ni itegeko ry'umurimo ibigenga ibigo byigenga cyangwa se ibigo bya leta ariko bigengwa n'amasezerano yanditse so muri leta rero abakozi bafite itegeko ryitwa ngo statut y'abakozi ba leta ifite ukuntu nayiteye wenda sinabyinjiramo nonaha kuko umva ni amategeko abiri atandukanye ubwo nagiye gusobanura iri tegeko ry'abakozi ba leta yego ariko ubwo icyo namubaza byanze bikunze wageze mute iyo uri ku murenge cyangwa se mu karere ugize ikibazo nk'icyo ngicyo cyo guhagarikwa gutyo kenshi babaza uko waje ute ushyizemo ninde biciye mu iyo nyandiko nibura ibaruwa se agapapuro wasinye ariko ntibibuza ko ugira uburenganzira bwawe biciye no kumeza mu nama njyanama ariko sinshaka kubyinjiramo cyane aho ngaho kuko ni ikibazo cy'abakozi ba leta uyu aragira ati bitini mwaramutse nitwa Gakuru Yeme Nyamasheke ikirego gisaza ryari nyuma yo kukwirukana iyo baguhagaritse mu kazi bakwirukanye ugomba gucunga ko imyaka ibiri itazashira iyo ibiri ishize utaratanga ikirego baba ari ikibazo ariko tuvuge baravuga bati wanditse ibaruwa wandikira umukoresha umusaba ibintu n'ibi bijyana n'akarengane wagize yego iyo baruwa ukaba warayanditse ikibera aho ngaho cyangwa se warandikiye umugenzi w'umurimo bikabira aho ngaho cyangwa se byaragiye mu rukiko iyo wakoze kimwe n'utwo tuntu cyerekana ko umukoresha wigize kumusaba ntabwo cya kirego gita agaciro isa yose urakibyutsa ushize mwana twari kwabibuzeho n'ubundi uyu aragiye ati mwaramutse neza nashakaga kubabaza n'iki mwafasha nk'abantu bakorera abantu badatanga kontara ntibanarihe abakozi ya RSSB kandi bakora imirimo ishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga swati ni abacukuzi swati ni iki ni no mu bacukuzi tubirimo ngira ngo hose batangiye kuko amasezerano bagiye bayabona kuko ni ikintu cyatumye guhisha abakozi amasezerano no kubishyura ibyo ari byose ibyo navuze by'akarengane k'abakozi iyo avuze ngo ni iki mwakora sinzi ababwira ariko umugenzi w'umurimo mu karere mu bintu ashinzwe kora ku kigo cyayo abakozi amasezerano yanditse namwe bakozi iyo mufite ikibazo mu iwanyu mu kazi mukabona ko mudafite amasezerano yanditse mushobora kunyuza mu nama z'abakozi bakagira umugenzi w'umurimo akaza gusura ikigo mushobora no kubikora mu ibanga mukamubwira muti uzaze dusure kandi utubaze amasezerano iyo nta mukoresha wemerewe kwanga ko umugenzi w'umurimo yinjira mu kigo cye kuko ahitamo ashobora kwafunga iteka rivuga imikorere y'aba inspector b'umurimo iyo ari buze iwawe akabona ko wabikora ibyo ushaka afite n'uburenganzira buhafunga mu gihe cy'icyumweru n'amande y'ibihumbi 500 sinibuka neza ariko afite ubwo burenganzira ashobora kuza akavuga ati abakozi nkeneye guhura nabo bose mu rugero mu masaha yagenwe yo guhura n'abakozi bakamuha iminota akabasaba amasezerano y'akazi biroroshye ko ashobora kuvuga ati nzaza mu byo nzajya nje kureba nzaje kureba amasezerano y'akazi akakwandikira nzaje kureba amasezerano y'akazi ndebe aho wishyira abakozi muri RSSB umukoresha nawe akarara ijoro ryose yivura utayivuga utabyandika agasinyishamo nk'icumi afite nk'abakozi ijana n'urugero nabwo akabimenya aza ati mu mpina y'andi masezerano y'abandi kimwe cyo we ni umuntu ukoze gutyo arabanza kuvuga ati nimusinyire amasezerano ntaguye kopi w'akayabika kandi tuye kurivuga ko ugomba kugira kopi yawe nawe akagira indi kopi ni nayo kikiza abakozi benshi bakunze kugira ikibazo kutagira kopi y'amasezerano katwumva umuntu umwe nabwo ndabona iminota baduha iri kugenda isatira umusozo BTN alo yego ikibazo cyawe ikibazo cyanjye ndabaza yego ni ukuvuga muhara ukuntu dukora umukozi kubivuga ntabwo ntibwivuge ntibivuge nta kibazo ushobora kuba ukora amasaha kuva mu masaha ateganya nonde ku masaha mu moya ukageza saa tatu z'ijoro noneho wamara gukora gutyo noneho umukoresha wawe wenda tubare ko unywa n'iyo nzoga akaba wakora kuva ku wa mbere ukageza ku cyumweru ubwo ugatangira ukwezi kugashira
wenda bakaba bagwembamo agatango mu kwezi ukaba wangwa niyo nzoga bakagufata wanywe yego amasaha uruhukaho na rimwe ugakora ayo masaha cyo babitiganyiriza iki kubona ngo bakoze amasaha ngonge n'iki amasaha arenga none ukagwa mu cyacyo kunywa inzoga bagahita bakwirukana kubera abuze igihe cyo kuruhuka Oya bundi chupa urisoma ninjoro ntabwo rimwe ku manywa ugiye mu kazi. Ibyo byo wenda icyo cyo ni ikosa kunywa inzoga ugiye ku kazi cyane. Ibyo ukibagejeje ko baramwirukana ibyo bintu. Eh, baramwirukana ko yamwirukana. Inzoga inywa ninjoro kamera mu ntabwo byo ntabwo akitwaza ko abuze umwanya wo kunywa. Ahubwo ndo ikibazo afite. Itegeko rivuga ko ugomba gukora amasaha bo mbere y'inama ya kabineti yateranye mu kwa 11. Ishyiraho ivuga ko amasaha y'akazi ari 40 hehe mbere byari 45 atanu yavuyeho bivuga ngo kwa don ari byo bita amasaha y'ikirenga iteka rya ministre nawe mu nyamateka ya sosiyete yagiye navugaga nagiye isobanuka amasaha y'ikirenga bayabara gute bigende bite don iyo ukoze amasaha arengeje 40 ubwo ndavuga kera batarabihindura arengeje itegeko rivuga mu cyumweru wowe kugira ngo werekane ko yakoze ugomba ari byo bita aho musinyira ugomba kufite utudukupe mugenda musinyaho cyerekana ko watangiye amasezerano amasaha mu masezerano y'akazi bashobora batabishyiramo bakabikwepa ntashyiramo ko amasaha y'ikirenga azajya yishyurwa iyo ngingo bakayirengagiza agashyiramo umushahara wawe gusa ariko ubundi murandika ukwezi kurashira ukandika cyangwa se iyo minsi ubundi baravuga ngo amasaha y'ikirenga igiye kuyakora ubyumvikanaho na supervisor wawe kuri papuro mwembi musinyaho ariko iyo bitakunze gucya ariyo gahunda y'akazi kwisanzwe imeze binazwe ayo masaha y'akazi murayabara mukabara ibyo bita impuza ndengo mukajya muyishyuza mu nyandiko bakwirukanye rero gukenda bamwe baranakwirukanye banakoze umufirizo gutyo ntibimukuraho uburenganzira bwo kwandikira mukoresha amwishyuza amasaha y'akazi y'ikirenga yajyaga akora ku batariki ni bizeye tariki ni akanabisobanura ko yakoraga kuva kwa mbere kujya ku wundi wa mbere akabibara neza ukuntu tubibara ukabimwishyuza ukandika iyo baruwa hanyuma ukamwishyuza mu ibaruwa ntabwo umwishyuza mu magambo hanyuma byarangira yakwanga bikazajya mu mugenzi z'umurimo akabunga akabyumva akanababwira ati yatangiye ku neza yabyanga bakakibita inyandiko yo kutumvikana cyangwa se preavis de non conciliation inyandiko ukazayijyana mu nkiko bakaguha amafaranga yawe nabona amasaha yatuyana nyimwe aramutse se ko hari abirukana abakozi bo mu rugo nijoro ntabwo byemewe ibingibi ibyo yaragira ati mwaramutse neza mudukorera ubuvugizi twakoreye kampani ya Roko Construction yaratwambuye nabyo ni penal ibingibi birahanirwa yaragira ati mwaramutse iyo wirukanwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko komisiyo y'igihugu igasubiza kujya mu rukiko mu gihe kingana iki kandi isubiza ko ujya mu rukiko mu gihe kingana iki kandi ari leta wakoreye ntabwo nyumvishe ikibazo cyiwe kinanutse ukuntu katwumva umuntu umwe wa telefone mumusubize twigendere BTN alo yego waramukanya amahoro yego basabe yego bishoboka ko mwaduha komunikasiyo z'umugenzuzi w'imirimo mu kahe karere mu karere ka Gasabo ntazo mfite kereka nimba bwanakwera zifite aze kumpamagara arazimuha nituvanga mpamagara ndaza kuzimuha wumvise ugaraza gutanga nimero ze kuzikurikira noneho agire uze kumpamagara ndaziguha yego yego nundi wese ukeneye nimero z'abasipiteri wabo uwo ari we wese yaza kuzimusaba nta kibazo kanumbe no mu tundi turere nta kibazo kanumbe no nyungu BTN alo yego yakosora nitwa Habarurema Jean Pierre iyo bakwita burya bakubeshyira nitwa Habarurema subiramo ngo nitwa Habarurema Jean Pierre wumva se yego mbaza vuba rwose arahari bagusubize ukora akazi ko mu rugo nyarutsa rasa ku ntego ku kibazo cyawe ariko abakozi bo mu rugo bafite akabazo ko bakoresha kuba
na cyumvishe ujya kurega BTN alo alo yego gabanya televiziyo yawe ndi tuvugana umuntu atazi umuntu bari kuvugana hamagaye kuri televiziyo BTN alo alo wi I'm going to go to the house. Nange nakoreye leta amezi icumi ndi umwarimu kazi yego yeah. Bakanyirukana mu buryo butemewe n'amategeko sinahembye yego nandikira komisiyo ishinzwe abakozi ba leta ubwo ikirego gifite igihe kingana iki ko ushaka kujya mu rukiko aragusubiza BTN alo yego waramutse neza yego ntabwo ndi bwivuge ku bw'umutekano wanjye ubwo ngubwo ufite icyo uri guhisha yego nta kibazo uvuga okay hanyuma nagira ngo mbaze kuko nakore ikigo cy'imari nikorera hashize imyaka umunani ariko rasa ku ntego byagenze gute ntibaguhimbye hano ntabwo baguhimbye rasa ku ntego we ikibazo cyabo rasa ku ntego ntibaguhimbye yese kibazo cyane ni kuvuga ngo nakoze kontra mu masezerano y'umwaka umwe mu myaka umunani ishize habaho no kunyirukana kubwo kugabanya abakozi none ubwo ikibazo cyanjye nacyakurikiranwa gute kugira ngo mbashe gusubizwa kuko nahawe kontra y'umwaka umwe kandi maze imyaka umunani nkora reka bagusubize ariko ndabona ibibazo ari byinshi ubwana kweri abakozi bimenya bamburwa cyane kontra baguhe umwaka umwe itegeko ravuga ngo iyo umukozi abantu benshi bakunze gukora ikintu cyo gutanga kontra y'umwaka washira bakaguha indi bashobora guha indi kugira ngo nibanakwirukana hagati mu mwaka nizitwe ko bagomba kuguha zandishyi z'iminsi 15 gusa yego nyamara mu ngingo mirongo itatu ni mirongo itatu nababwiraga cya gihe bavuga ngo success iyo umaze imyaka itanu ukurikiranya ukora mu kigo kimwe dongo warakoze imyaka itanu ikurikirana yego ukora mu kigo kimwe ni ukuvuga ngo niyo waba wananyimye amasezerano cyangwa se ukanyuma amasezerano n'ibice bice ntibikureho ko ufite ubwo burambe kuko ntabwo habayemo ibyo bita interruption ngo ngende ngarukiye nararangiza guhita umpa andi masezerano rero kubera guhaye umwaka umwe no kubera guhaye indi myaka ukayikora nta masezerano ntibikuraho uburenganzira bwawe niba yanakwirukanye yategwa n'uburyo yakwirukanyemo kuko wenda hano ntibisobanutse neza bwo kumuregera indishyi kandi noneho indishyi nanone ubwo utarageze ku myaka icumi ubwo buri hagati y'amezi atatu n'atandatu ko imyaka icumi yagezemo indishyi iri hagati y'amezi atatu n'amezi icyenda wa mama w'umwarimukazi wakoreye leta imyaka icumi aze kumpamagara mubwire neza uko ibintu bigenda kuko ni ikintu cy'abakozi ba leta bisaba ko nongera nkareba neza yego ukibutse bahaye nimero ndazibaha wa muntu wo muri roko bambuwe roko mu ishyirahamwe mu kayirega nabo baza kumpamagara nyuma bakabishyura amafaranga yabo iyo ariko kurega biza nyuma yuko habanje kibita imishyikirano yananiranye ubwo rero nuze kuva kuri televiziyo yawe batatu ari kwasoza kugira ngo baze kuguha nimero ya bwana kweri kugira ngo muze kuganira ngo murakoze kudusobanura ikiganiro kizagaruka ryari kizagaruka ku cyumweru aragira ati inganda zidukoresha amasaha y'ikirenga kandi ntibayatwishyure aha murababwira iki reka bivuge muri rusange amasaha y'ikirenga ni amasaha yose arenze ku masaha yateganyijwe n'itegeko yarenze arishyurwa agomba kwishyurwa yego ashobora kwishyurwa ibyo bita iminsi ukajya kwiruhuka mu rugo ihwanye n'aya masaha cyangwa se akishyurwa mu mafaranga yego iyo abakozi rero bigenza bate kandi muri igishushanyo gito cy'ubukuntu ibintu byifashe mu kazi habaho abakozi benshi ntabwo bagira ababahagarariye intumwa z'abakozi ngo bazitoreshe izibe zihari iyo umukoresha yiyanja ku buryo hatarimo intumwa z'abakozi abakozi bahagarariye abandi ngo bajye kumubwira ikibazo abakozi bafite
aba yarabaremye mu bwoba yarababitse mu bwoba eh akabanza abohejwe nka bahicara na bandi mini bakajya bakaba hafi ya bosi abakavugiye abakozi bose akabashyira muri management byarangira ubwo babakozi basigaye bagahebera urwaje niko nabyita bigenda biterero kugira ngo kintu kivemo mushobora kwishyiramwe mwese abakozi bose kibazo nuko kubona ko mwese mwasinye bigoye uko harabakozi bakunde kuba ababita kwitwikisha kwa bose ni bitanurukaho bitaguhakwa ndabuga guhakwa guhakwa bamubwira ngo twandike twese twandike dusaba ko amasaha y'ikirenga azajya baratwishyura bika bikibazo akaba rujya gukurega nyuma yabo akabajya kubarega abantu bagumura abakozi hari en fait bisaba ko iyo rero mubona mwese nta kintu muri bikoreho nkatwe muri mu bucukuzi mutinya gutyo sendika nibavugira nyuma gutwebwe mu bucukuzi nta bakozi bakigira ikibazo niyo bimeze bityo muraduhamagara mutoke hano wacu hari ikibazo tukaza twebwe tukaza kuvugira abakozi aho ngaho ni byiza ko abakozi bamenye amasendika yabo ayariyo kugira ngo kuko batinye kubyivugira ngo batabirukana kandi akazi karabuze akunda none nta murugomba mu nganda nyinshi cyane cyane zari masoro abakozi bose ari sendika ishinzwe inganda kubugira abakozi bo mu nganda twa naza kubahanura zabo bashobora kuba batayizi kuko twe umunsi ku munsi baduhamagara batubwira ati abantu badukoresha baduhemba 30 baduhemba 25 baduhemba ntica nikize guhemba byo n'ikindi kibazo buriya twese twasanze abakozi bahembwa amafaranga make mu bucuruzi ariko kubera ko wabyemeye gusa mu gasinyana iki kintu wakemeye ubwo umukozi umukoresha nta kosa afite ahubwo iyo mumaze kwinjira mu kazi mwakoze amasezerano mushobora kunyuza muri za nzira z'ibiganiro musaba kongezwa yego kuko itegeko ntabwo rivuga uburyo abakozi bongezwa ubu ngubu kera babishyiragaho ariko ubu ngubu kongezwa n'ubwumvikane bw'umukozi n'umukoresha cyangwa ni inyungu umukozi umukoresha kubonamo akubonamo ariko ikijyana no namushahara muke cyo ubwumvikane mwa mwaragiranye haba uburyo bwo kunegosiya mu mushahara wiyongera ibyo turabikora n'ubu ngubu turimo turabikora twongeresha abacukuzi amafaranga babihemba ku kiro ariko bisaba guca mu nzira nyine zagenwe n'icyo bita ibiganiro mukanyuma imishyikirano rusange dusoza rero ngo babwire amasaha bwite y'abakozi nangahe murakoze amasaha bwite mu cyumweru ni 40 kuko byanyuze mu nama ya minisitiri amatariki ndi batwara ibisobanuye hano mfatirwa umwanzuro mu kwa 11 ariko n'ubundi itegeko rigiye no gusohoka rivuga ariko kubera ko ari icyemezo cyafashwe n'inama y'abaminisitiri yego nubwo itegeko batararisohora ariko gifatwa ko ari uwo mwanzuro nyine wabayeho ni amasaha 40 mu cyumweru naba rero nimero yanyu kugira ngo noneho abantu baza gukenera ibindi bisobanuro ba inspekiteri kugira ngo baze kuyandika baze muze kubavugisha telefone yanjye ni 0788 6 2 yego 0 8 4 3 asubira muri mwe 0 7 8 8 6 2 yego 0 8 4 3 iyi ni nimero dukoresha abakozi bacukura mu bucukuzi ufite ikibazo batubwira ikibazo bafite iwabo ku kazi bajya bampamagara cyane bo muri za Karongi yego na za Rutsiro ariko nshima abakoresha muri mine ubu batangiye kubera ko abakozi bamenye uburenganzira bwabo ubu dufitanye imikoranire myiza nta mukoresha ukiyanga kumva ikibazo cy'umukozi turamubwira aho hari ikibazo ukazi neza ko iyo atagikemuye tubitwara mu nkiko amategeko akamuhana twarabahuguye abakoresha bose bo mu bucukuzi ku buryo bamaze kumenya ko itegeko ririho iyo rero utarizi n'umukoresha hasi ukaburiza uzi ko abakozi batarizi urabyica ariko twebwe bitangiye kujya kumanuka bisa mu bucukuzi ku buryo turimo kugenda tugana heza kandi munifashe n'izindi nzego zitandukanye ubaye ari ubundi butumwa watanga waba utanga kugira ngo dusoze ikiganiro ubutumwa natanga ni uko abakozi bakwiye gukora ibishoboka byose bakamenya ibintu by'ingenzi bagenga mu kazi ariko baba banabiza kuvuga ngo iyo habaye ikibazo bigenda bite nimuzajye mugira ikibazo aho mukora hose mu buryo rwose bwiza mwahamagara umugenzi w'umurimo yego ni byiza ko mugiye intumwa zijya kumureba ariko kubera ko nanone izo ntumwa zishobora kubigwamo bakazirukana mushobora kunyuza muri sendika zanyu z'abakozi bakora muri ibyo bintu sendika yaba wenda itabonetse vuba mukashaka ukuntu umugenzi w'umurimo
mumureba mu buryo utari officier niko nabyita mukamumenyesha cyose kiri wanyu mu kazi akazaza biri mu nshingano za inspector w'umurimo mu karere iyo aje mu kazi rero ikibazo aragikemura iyo mwakimubwiye neza azaje kugikemura ku buryo bugize ariko umukozi wese ku giti cye ubona hari ibintu mukoresha mugomba atamuhaye mu buryo bw'amafaranga yaba amasaha y'ikirenga muri mu gukora yaba amakonje ataguhaye yaba uri yarangije ibintu ukajya ubyandika ukajya ubyishyuza mu gihe kiterenyeje imyaka ibiri yego ubona byishyuza gusa ibaruka ukayitanga ukicecekera hashize indi myaka ibiri igiye gushira ukongera ukandika wishyuza indi myaka ibiri ishize cyane niba guhagarika ayo mabaro azaguha uburenganzira bwo kurengera bya bintu byose wajyaga wishyuza muri iyo myaka yose niyo mpamvu amasaha y'ikirenga mujye muyandika rwose pe muyandike muvuge muti twakoze amasaha icumi arengaho buri cyumweru ubu mu kwezi n'amasaha 40 twongeyeho nanone ya kabiri ugafata umushahara uhembwa ukagabanya iminsi 24 abenshi bakunze kwishyura bakagira 30 yego ariko kugira 24 kubera ko hari ibiri ku wa gatandatu no ku cyumweru ni iminsi itari y'akazi ugafata iminsi 30 igize umwaka ukwezi ugakoramo iminsi 6 agasiga amasaha 24 yego ugafata umushahara uhembwa buryo ujya umushahara ntago ari uwe w'iminsi 30 uwe iminsi 24 iki kintu abantu bakimenye yego wawe ukagabanya iminsi 24 uhembwa 200,000 agabanya 24 itubona ikorera ku munsi hanyuma ku munsi munsi izwi n'amasangahe y'akazi guhera saa 3 kugera saa 11 ukamenya amasaha y'akazi ku munsi ugahita umenya amasaha amafaranga yishyuza yes wakoze n'ingahe ku munsi ukorera amasangahe none wakoze iminsi 10 yiyongereyeho amasaha ya nayo mwongereyeho mukakuba mugahita ubona amafaranga yishyuza icyo ukora ni iki wowe urishyuza ukicecekera yego wandika ibaruwa yishyura ngo ndishyuza amasaha y'ikirenga ya naya ahwanye n'iminsi iri n'urugero cyangwa se mukaba iminsi ibiri kujya kuyiruhukamo ukicecekera ntagusubize cyangwa ntagusubize ukajyana kwa sekirite akaguteraho kasha ko yabyakiriye ukicecekera ariko akenshi kugira ngo batakwite umunyamatiku ushobora kugira ibintu kubikora hashize umwaka cyangwa ibiri wari ugiye ubyandika uti buri munsi iyo tuje ku kazi dukora amasaha aya n'aya angana gutya maze hano umwaka iminsi 35 maze nakoze gutya na gutya narabibaze mbere ngaya yego iyo umukoresha uyu mwandikiye ahitamo ibintu bibiri ko ahita abona ko wanditse wavugiye n'abandi benshi aho ngaho yari umuhanga arabahamagara mwese mu kazi biragaragara ko amasaha muri mukuru ko mukora amasaha y'ikirenga ati sibyo bagakoma amashyi ubwo bose aba yaje kuganira n'abakozi iyo umukoresha mwiza uhita ubegera uhita ubona ikibyimbye kiri inyuma ni ikibazo aho kiri kuko bose nibandikira icyarimwe uzatanga uzabihakana noneho byarangira ukababwira muti rero kubera ko mukora amasaha y'ikirenga n'abahembaga wenda 100,000 cyangwa 200,000 mu ngingo z'amasezerano dufitanye ngiye kuyavugurura nshyiremo indi ngingo ivuga ingingo y'umushahara iba ukwayo n'ingingo ivuga ibyo bita ikihembo cy'amasaha y'ikirenga kugira ngo wirinde we mukoresha kuzatanga iyo mbumbe baguti umushahara wawe ni amafaranga nayo kubera ubwoko bw'akazi dukora amasaha y'ikirenga arengaho umukozi uzajya yongera 10,000 cyangwa 15,000 cyangwa 20,000 niba yimaga 100 nzanguye 120 ariko ayo 20 akajya mu ngingo yayo yerekana ko wumvikanye n'abakozi ko iyo ngingo ari ijyana na forfe y'amasaha y'ikirenga ibyo mubyumvikanye gutyo rero uwo mukozi 120 ijana by'umushahara ni n'ingingo ivuga ko ayo 20 ari bonus ko bakora amasaha y'ikirenga iyo mubyumvikanye gutyo uri umwere we mukoresha kuri abo bakozi bawe cyane rwose ariko nihita bikora bazajya bafata ibifaranga bibari usanga wenda buri kwezi ugomba kongera 40 cyangwa 50 amezi 10 urumva amafaranga uba ugomba kuzongeraho yego ngo rero nagiye inama bakoresha amasaha arenze ayo itegeko riteganya abakoze umunsi bahagurukiye icyarimwe bakandika ntuzabikira bizabagora kandi kampani yawe bazayijyana mu nkiko hanyuma cyangwa se nibatayijyanamo utange ibifaranga byinshi kurusha uko wari kuvuga uti umushahara nguyu amasaha y'ikirenga mukore kuko akazi niko kameze ubwoko bw'akazi butuma ukora amasaha y'ikirenga bitewe n'aka ariko ibyo nta kibazo itegeko rivuga ngo ukoze amasaha y'ikirenga nibamuhe adufara amafaranga nutabikora gutyo bizajya babibara nibabibara babikwishyuza ariko abakozi nabo rero nibamenye mu kazi ushaka inzira binyuzamo
cyane cyane bakore mu buryo mu kazi haba inama hagati ya bose n'abakozi nibura inama rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu gihembwe kugira ngo bavugire icyarimwe ikibazo bafite ariko nugenda ukakivuga ari wenyine bazakwita umunyamategeko. Reka rero tubashimire mwese mwamukurikiranye ikiganiro, ni ikiganiro cyareye tugira buri cyumweru ubwo ngubwo. Ibibazo byinshi byagiye bibazwa ahangaha ngo ari abantu bishora ku mushahara w'umuntu bakawukata ubwo nagaruka n'ubundi azagiheraho. Reka rero dushimire Jeff ariko hamwe ibyuma dushimira gukurikirana ikiganiro cya Lewu tukubwira ngo nakagaruka ku cyumweru kizongera kinyuraho n'ubundi. Ubwo rero abafite ibibazo babahaye nimero muraza kugenda mubaza ibibazo byanyu biri ku mutima wanyu. Reka rero tubashimire tubabwira ngo cyao cyao bye bye.